RedBlue JD. The high yellow moon won't come out to play. Murakoze cyane kuba nongeye kubasanga kuri channel ya RedBlue JD. Reka mbasuhuze rero nanabaha ikaze muri iki kiganiro. Uyu munsi noneho ikiganiro cyacu kiribanda ku bantu babaye ibyamamare ku isi binyuze muri yanjyana abantu bose bashobora kubyina injyana ya reggae. The Wailers, itsinda rikomeye cyane ryabayeho rigizwe na ba rurangiranwa muri injyana ya reggae. Ubu mvugira aha nta n'umwe muri aba bagabo ukibarizwa kuri uyu mubumbe wacu w'ubururu, kuko na Bunny Wailer barusigaye kuka kanyuma yagahumetse mu ntangiriro z'uku kwezi abanyarwanda bise werurwe muri uyu mwaka w'2021. The Wailers cyangwa se ababibyi nk'uko aba bahanzi biyise ni rimwe mu matsinda akomeye cyane yabayeho mu muziki w'isi yose, by'umwihariko mu njyana ya reggae. Ese ubundi amateka y'iri tsinda ni ayahe? Kubera iki ba BOB Marley bari barigize baje kuba ibyamamare ku isi? Ese yaba bikesha The Wailers? Ibi bibazo simbikubajije kuko byose bifitiye ibisubizo nakuye mu mizingo y'inyandiko nasomye zivuga kuri iri tsinda. Wacyo usabwa gusa bana nanjye muri iki kiganiro, kuko kugicikwa ni ukunyagwa. Nitwa Jean Claude Nshimiyimana, mbahaye ikaze mwese. Bunny Wailer niwe warurambye cyane mu bo bashinganye hamwe itsinda rya The Wailers, kuko abandi babiri aribo BOB Marley na Peter Tosh nibo babanje kwitaba Imana. Uwa mbere yapfuye ku itariki 11 z'ukwezi kwa gatanu hari mu 1981, ariwe kizigenza Robert Nesta Marley BOB Marley, wahitanwe na kanseri ku myaka 36 y'amavuko gusa. Uwa kabiri ni Peter Tosh wapfuye mu 1987 ahitanwe n'abajura ku myaka 43 gusa. Bunny Wailer w'i Kingston yakuranye na BOB Marley, bafatanyije bararirimbye indirimbo zabo zabaye rurangiranwa ku isi hose nk'iyitwa Smackdown na Steel Up, mbere y'uko Wailer afata inzira yo kuririmba wenyine mu 1974. Nubwo Bunny Wailer yagiye kwikorana umuziki ariko ntibyamubujije gukomeza gukomera, kuko yahawe igihembo cya Grammys inshuro eshatu zose, ndetse yanambitswe umudari wa Jamaica wa Order de Merit nk'umuhanzi w'umuhanga muri iki gihugu mu mwaka w'2017. Ku itariki ya kabiri werurwe mu mwaka w'2021 mu gitondo nibwo Bunny Wailer yitabye Imana, ariko ntibahise batangaza nyirizina icyamuhitanye. Nubwo yari mu bitaro kuva yagira ikibazo cya AVEC cyangwa se accident vascular cerebrale, ibibazo bifitanye isano n'imitsi yagize mu kwezi kwa karindwi k'umwaka ushize 2020. Abakunzi b'umuhanzi Bunny Wailer barimo n'abandi bahanzi b'ibyamamare ku isi bakimenya urupfu rwe bahise batangira kwandika ku mbuga nkoranyambaga ubutumwa butandukanye bavuga ko yari urugero rwiza rw'abahanzi kandi yagize uruhare rukomeye mu iterambere ry'injyana ya reggae ku isi. Umuririmbyi uzwi cyane mu kubyina w'umunyamerika w'umunyajamayika bamwita Shaggy yanditse ku rubuga rwa Facebook ati "Iki ni kimwe mu bihe bibi mu mateka yacu, waduteye kwishima mwami ruhuka neza." Uwitwa Freya wo muri Red Hot Chili Peppers ucuranga gitare bazi we yaranditse ati "Oh, yewe Imana umugisha Bunny Wailer." Andre Hornes minisitiri w'intebe wa Jamaica ntiyatanzwe mu gushimagiza uwo Bunny Wailer, yavuze ko urupfu rwe ari igihombo kinini cyane kuri Jamaica ndetse na reggae muri rusange. Bunny Wailer izina rye rya nyaryo ni Nevie Orley Livingston, yavutse kwa 20 Mata mu 1947, amara imyaka ye ya mbere mu cyaro cya 9 Miles aho yarezwe na se umubyara Tadeusi wacuruzaga iduka ry'ibyo kurya.
aho ni naho yahuriye ubwa mbere na Bob Marley. Bidatinze bakira abana bahita baba inshuti magara, bakorana umuziki wabo bwa mbere bari kumwe ku kigo cy'amashuri abanza n'ayisumbuye cyitwaga Stapney. Se wa Bob Marley amaze gupfa mu 1955, nyina umubyara Sedera yahise abana na se wa Livingstone, maze abo bahungu bakura barezwe nk'abavukana kugeza ubwo Sedera na Tadeus babyariye umukobwa bamwita PR. Bamaze kwimukira muri Trench Town muri Kingston, bahise bahura na Peter Tosh aribwo bashinze itsinda ryo kuririmbira hamwe ryitwa The Wailing Wailers. Aba basore batatu babanje kuba mu bukene bukomeye cyane ndetse banakubagana. Livingstone nyuma yibutse ukuntu yakoze gitari ye ya mbere akoresheje imigano, imirya akayikura mu nsinga z'amatara n'igikopo kinini cyavuyemo Saladin, iba ariko byatumye umuririmbyi Joe Higgs uzwi ku mazina ya The Godfather of Reggae, imana ya reggae, yahise yita kuri aba basore batatu abafasha ibishoboka byose ngo batere imbere. Ku bufasha bwe bahise banonosora umuziki wabo, bongeramo ijwi rya Junior Blaithwaite n'abaririmbyi babafasha nka Beverly Kessler ndetse na Charlie Green, mbere y'uko bagabanya izina ry'itsinda ryabo rigasigara ryitwa The Wailers gusa. Mu kwezi kwa 12 ku mwaka w'1963, iri tsinda ryagiye muri Studio The One ya Coxon Dodi gufata amajwi y'indirimbo Sima Down, indirimbo Bob Marley yari yanditse asaba amahoro mu makaritsiye y'abakene ya Kingston. Iyo ndirimbo ntiyatinze gukundwa kuko yaramamaye cyane kugeza ubwo ibaye ya mbere muri Jamaica. Bahise bayikurikiza iyitwa Dapi Conquer mbere y'uko basohora urukurikirane cyangwa se umuzingo wabo wa mbere, album yiswe The Wailing Wailers mu mwaka w'1965. Bidatinze nyuma yaho itsinda rya The Wailers ryabaye nk'irihagaze gato kuko Bob Marley yari amaze gushaka umugore yimukira muri Amerika, mu gihe ku rundi ruhande Livingstone yamaze umwaka wose afunze azira gufatanwa urumogi. Gusa ariko bashoboye gusohora single urukurikirane rw'indirimbo zitarenga eshatu hagati y'umwaka w'1966 n'1970 mbere y'uko basohora album yabo ya kabiri bise Soul Labels. Izina rikomeye cyane ku ruhando mpuzamahanga baryubatse mu myaka itatu nyuma yaho kuri Catch A Fire, indirimbo ya mbere bakoreye inzu itunganya umuziki ya Chris Blackwell Island Records. The Wailers bari bamaze igihe bakoresha ibitaramo mu Bwongereza bari kumwe na Johnny Nash, nyuma baje kubura amafaranga yo kwishyura amatike yo kubasubiza iwabo. Blackwell yahise yemera kuba kontara ya Island, ahita n'abaha avance yo kugura amatike nayo gukora album muri Jamaica. Album bakoze ariko ntiyakunzwe cyane haba mu Bwongereza cyangwa muri Amerika, gusa yagiye ikundwa gake gake. Ikinyamakuru Rolling Stone Magazine cyagize 140 ku rutonde rwacyo rwa album 500 z'ibihe byose Albums of All Time, gishingiye ku ndirimbo zayo Concrete Jungle ndetse na Slave Driver. Ikintu cy'indashyikirwa cyakurikiyeho ni Ban wo mu 1973 ku ndirimbo nka I Shot the Sheriff, Small Axe hamwe na Get Up Stand Up. Niyo yabaye album ya nyuma The Wailers yashyize hanze nk'abatangije iri tsinda. Kutumvikana kwari kwatangiye igihe Ireland yagurishaga indirimbo zabo ku izina rya Bob Marley ndetse na The Wailers, hamwe no guhora bazenguruka hirya no hino baririmba. Livingstone amara igihe atari kumwe n'umuryango we, yahise agenda mu 1973 avuga ko ubuzima bwo kuzenguruka budahuye n'ukwemera kwe nk'umurasta. Avuga nko kurya ibiryo byo mu nganda no kuririmbira ahantu hatabakwiriye nk'abarasta. Nyuma yavuze ko kumenyekana cyane ari umwanzi wo gutekereza ku bintu bishyashya. Yagize ati "Umuziki umaze kuba ikintu ushingiyeho, uri hepfo na ruguru ahantu hariya n'umuziki wawe ni kuzumvikana." Ibi Livingstone yabibwiye The Los Angeles Times mu 1986. Yakomeje agira ati "Abantu batwarwa no kuba barurangiranwa, kandi ibyo bitandukanye no kuba umwanditsi, umunyamuziki, ufasha abandi gutunganya umuziki wabo." Amaze kuva muri iryo tsinda Livingstone yahise atangira gukora kuri album ya wenyine yitwa Black Hat Man, yaririmo indirimbo zizwi nka Dreamland
Fighting Against Conviction yatekereje igihe yari ari muri gereza. Yakomeje gusohora album zakunzwe cyane harimo Lock and Groove yo mu 1981 na Bunny Wailers Sings, The Wailers yo mu 1980, aho yasubiyemo na zimwe mu ndirimbo baririmbanaga n'abandi bari bafatanyije mu itsinda rya The Wailers. Mu mwaka w'1990 yahawe igihembo cya Grammy Award cya album za reggae za mbere nziza kurusha izindi inshuro eshatu zose, aho hose akaba yaragumye yongeramo imbaraga kandi mu mujyo wa Bob Marley ndetse na Wailers. Iyo mu 1991 Time Will Tell, A Tribute to Bob Marley. Iyo mu 1995 yise Crucial, Lute Classique. Niyo mu 1997 A Tribute to Bob Marley's 50th Anniversary, guhimbaza imyaka 50 y'isabukuru ya Bob Marley. Bunny Wailers yaravuze ati, nezezwa no kumenya ko ndimo ndafasha mu nzira yo kugeza reggae higeze, nshimishwa no kubigiramo uruhare. Ibyo yabibwiye Washington Post mu mwaka w'2006. Ubusanzwe ariko n'ubundi reggae ni umuziki ufite amamuko muri Jamaica mu myaka y'1960. Nubwo na mbere yaho gato yakorwaga, gusa yari itaramenyekana cyane. Ijambo reggae risobanura umuziki ugezweho kandi wari ukunzwe cyane muri Jamaica na diaspora yaho. Mu mwaka w'1968, indirimbo ya mbere yitwa Do The Reggae niyo ya mbere yakoreshejwemo ijambo reggae. Iyo ndirimbo yari iy'itsinda ryitwaga Toots and the Maytals. Iryo tsinda ryari risobanukiwe kuririmba bakoresheje umuhogo wabo, ibindi bizwi nka vocals, ni ukuvuga ko bari abavokaliste. Guhera mu mwaka w'1962 kugeza mu 1981, The Maytals bagize uruhare rukomeye mu kumenyekanisha injyana ya reggae ku isi hose. Ngarutse gato ku mateka ya Toots and the Maytals. Bakoraga injyana ya SK, Rock na Reggae, bose bakomokaga muri Jamaica. Iryo tsinda ryari rigizwe n'abantu 9, gusa ryatangijwe na Frederick Roots wavutse mu mwaka w'1942. Yavukiye mu mujyi wa Maypen nyuma za kwimukira muri Kingston, mu murwa mukuru w'igihugu cya Jamaica. Rega ubundi amateka asobanura ko ikomoka kuri Rocksteady. Rega mu kuyiririmba hibandwa mu gutanga amakuru, utuntu n'utundi tuba twabaye muri sosiyete n'imibereho y'abanyapolitike. Nyuma reggae yaje guhinduka jazz, noneho iracuruzwa karahava. Mu ntangiriro reggae yakoreshaga ingoma na gitari ya bass, nyuma yaho haza no kwiyongeramo ingoma zitwa percussion instrument. Reggae ihuzwa n'umuryango wa Rastafari, uyu ukaba ufite imyemerere ya Kinyafurika ariko ukaba warakuriye muri Jamaica mu 1930, ukaba warugamije guteza imbere ubumwe bw'Abanyafurika no kwishyira ukizana. Ibi bizwi nka Pan-Africanism. Nyuma umuryango wa Rastafari waje kugaragara nk'utezwa imbere na reggae, noneho urushaho kumenyekana. Kuvuga bakoraga injyana ya reggae batangiye gufatwa nk'abaheza nguni, ariko abarastafarians bakabafata nk'abasirikare, noneho umuziki ugafatwa nk'igikoresho cy'impinduramatwara. The musician becomes the messenger, and as the Rastafarian see it, the soldier and the musician are tools for change. Injyana ya reggae igira umwirangiro blues, jazz na mento. Kimwe mu bizwi cyane mu njyana ya reggae ni staccato. Iyi akodi ikinirwa kuri gitari no kuri piano. Tempo ya reggae kenshi ikunze kuba igenda gake ugereranyije n'iya skay na rocksteady. Reggae iyoborwa n'ingoma na gitari ya bass. Abantu bafatwa nk'inkingi ya mwamba mu gukina ayo manota ni Jackie Jackson wo mu itsinda rya Toots and the Maytals, Carlton Barrett wacurangiraga Bob Marley ndetse na The Wailers. Injyana reggae uzasanga kenshi ikoresha gitari ya bass cyane, ikanarusha izindi kumvikana. Ijwi rya bass muri reggae riba ritomoye kandi riremereye, ariko riringaniye kurya amajwi yo hejuru azwi nk'amafrequence aba ari hasi yumvikanisha gitari cyane. Reggae ni injyana iririmbwa n'abantu baba ari abahanga muri sosiyete kandi bakanenga ibitagenda neza batitaye kuba bakwicwa na leta baba banenga. Urugero rwakumbwa na buri wese ni mu mwaka w'2010
ubwo umuhanzi wamamaye muri iyi njyana ukomoka muri Cote d'Ivoire witwa Tiken Jafokoli yaririmbye indirimbo isaba wari perezida Bwana Laurent Gbagbo kuva ku butegetsi. Yagize ati "Quitter au pouvoir." Laurent Gbagbo yaje gutsindwa na Alassane Dramane Ouattara. Nubwo haje gukurikiraho imvururu, Gbagbo yanze kuva ku izima ariko biza kurangira yegujwe ku ngufu anashyirwa mu gihome. Tiken Jafokoli aririmba "Quitter au pouvoir" cyangwa se "Va ku butegetsi" yari yizeye ko ashobora no kwicwa ariko byarangiye kuri gutsinze. Abahanzi barege banakunze kuririmba ku rukundo rw'ubuzima busanzwe. Aha BOB Marley yaririmbaga ko arambiwe gutegereza umukunzi we atamubona, "I don't wanna wait in vain." Rege yaje kwamamara ku buryo ageze no muri Espagne, Venezuela, yaba muri Afrika ndetse n'ahandi hose ku isi. Izindi ngingo zakunzwe kuririmbwa cyane n'abakora rege ni uguca akarengane no guharanira ko abantu bose bareshya imbere y'amategeko, nubwo ibi bisa n'inzozi mu bihugu biba biyobowe n'abanyagitugu. Urugera Harak Philippe Dube yasabaga abazungu kutavangura abanyafurika akaririmba avuga ko twese twaba umuntu ukora ibyiza, uwo yagereranyaga nk'umurasta kuko umurasta w'ukuri arangwa n'ibikorwa bizima. Izindi ngingo bakunze kuririmbaho ni ikimera gitagatifu cyangwa se ganja. Uyu ni Maloni Asha ati "Ganja Planta." Chronix we yakise igiti kitagira inenge "Perfect Tree." Naho Peter Tosh asaba za leta kukireka kikemerwa mu mategeko kigakoreshwa nta rwikekwe, "Legalize it." Rege muri Afurika yamenyekanye nyuma yaho BOB Marley asuriye igihugu cya Zimbabwe aho yazaga kwifatanya nabo mu kwizihiza umunsi w'ubwigenge mu 1980 akanaririmba indirimbo yitwa "Zimbabwe." Niyo ya mbere mu kwinjiriza igihugu amafaranga menshi. Encyclopedia Britannica isobanura ko injyana ya rege yakomotse mu gihugu cya Jamaica mu mwaka w'1960 ikaza gukura igasakara mu isi ku buryo mu 1970 yari yamaze kugera mu bwami bw'Ubwongereza, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no muri Afrika. Benshi bayikundiye kukuba yaravugiraga babaga bari gutotezwa, "The voice of the oppressed." Abafatwa nk'inkingi ya mwamba y'injyana ya rege, ku ruhembe haza bande yitwa "Tutsand the Mighters," ari nabo bakoze indirimbo ya mbere ikitirirwa injyana. Itsinda rya The Wailers, umuhanzi Bunny Wailers, Peter Tosh ni waje guca ku bandi, BOB Marley waje kuba umwami wa rege. BOB Marley indirimbo ze nyinshi yazikoreye muri studio yitwa Dodie's Studio One. Nyuma BOB Marley yaje gukorana na producer witwa Liz Scratch Perry. Undi muhanzi waje kuba igihangange ni Jimmy Cliff, waje no kuba actor principal cyangwa umukinnyi ngenderwaho muri filime yitwa The Harder They Come yakinwe mu 1972. Iyi filime yaje kugeza kurerege mu kurwanya karengane abanyafurika bakorerwaga mu gihe cy'uburetwa. Muri iyo myaka ni nabwo umubano w'abarasta ndetse n'abakora rege muri rusange waje gukura, ku buryo baje kuba bamwe injyana ya rege ikoreshwa nk'igikoresho kimenyekanisha amahame ya rastafarianisme. Rastafari bemera kuringanira kw'abantu bose, equality, ubutabera, justice, ndetse bakanafata umwanya wo gutekereza ku mubano wabo n'abo bakomokaho. Usibye BOB Marley n'itsinda rya The Wailers, abandi bateje imbere rege na rastafari muri rusange hazamo Big Youth, Black na Burning Spear. Umuhanzi wa rege wazamuye indirimbo zirimba ku rukundo hagati y'abahungu n'abakobwa ni Dennis Brown, Isaac Gregory n'umurasta ukomoka mu bwami bw'Ubwongereza witwa Max Priest. Mu mwaka w'1970 rege yasakaye ku mugabane w'Uburayi, muri icyo gihe abimukira bafite amamuko muri Jamaica bagejeje mu gihugu cy'Ubwongereza. Noneho abahanzi barimo Aswad, Stripass na UB40 babafashije kwigaragaza bayigeza kure mu kuyikundisha abantu. Aswad ryari itsinda ryarimbaga R&B, noneho baza gukunda cyane rege bayongera mu njyana bakoraga, usibye ko ariyo yabahaye abakunzi benshi. Aswad yakoze umuziki kuva mu 1970. Iri tsinda ryashyize hanze albumu zisaga 21. Aswad ni ijambo rikomoka mu cyarabu ariko risobanura umwirabura. Ni itsinda rikomoka mu Bwongereza ryatangiye umuziki kuva mu kwezi kwa 12 kw'1978. UB40 ni amagambo yahujwe bitewe n'ikibazo cy'ubushomeri bwariho mu gihugu cy'Ubwongereza
noneho nyuma iryo tsinda rirayahuza. U isobanura unemployment cyangwa se ubushomeri, B gasobanura benefit, naho 40 hagarariye fomu 40. Iyo fomu ikaba yarahabwaga abantu bashakaga akazi bakayuzuza muri iyo myaka ya za 70. Indirimbo Red Red Wine yaje kuba ibendera rya UB40, ku buryo uvuze iryo tsinda benshi batabiyumvira Red Red Wine bwa mbere ikorwa mu mwaka w'1967 yaranditswe iririmbwa inacurangwa na Nile Diamond, ikaba yaranaje kuri album ya kabiri yitwa Just For You. Amagambo agize Red Red Wine asobanura ko umuntu unyweye veruge cyangwa se umuvinyo utukura yibagirwa ibibazo akabasha kumererwa neza. Mu mwaka w'1974 nibwo umuhanzi Eric Clapton yakoze ibyo abubu bita cover cyangwa se gusubiramo indirimbo ya Bob Marley yitwa I Shot the Sheriff, kuva ubwo reggae igarura imitima y'Abanyamerika n'inshuti zabo. Ngayo rero amateka ya reggae, amateka y'itsinda rya The Wailers n'ibindi byinshi twumvise muri iki kiganiro. Nanabashimira cyane ko twakibanyemo, mbasezeranyije ko RedBlue JD ikomeza kubaha ibiganiro binogera amatwi yanyu. Nitwa Jean Claude Jimmy Imana, mukomeze kugira amahoro mwese. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri RedBlue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na RedBlue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ko ari we wese. Kuyu munsi RedBlue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. RedBlue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze RedBlue JD. RedBlue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute RedBlue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. RedBlue JD.